Jesus Christ was born on Christmas Day. Ku itariki ya 25 Ukuboza ukwezi kwa 12 buri mwaka isizizi uyu munsi Noheli no musa abakristo biziza bibuka ivuka ry'umucunguzi w'isi Yesu Kristo. Merry Christmas. Yesu yatuvukiye. Uyu munsi udasanzwe abakristo benshi babasabwa gutunganya imitima yabo Yesu ngo azabona havukira. Ubundi Noheli ni iki? Inkomoko yayo ikabimva n'imvano yayo ni iyihe? Yashite ryari? Iki ni kiganiro Holyroom bahaye ikaze muri kano gace kacyo isi n'ibihe. Yivuka rya Yesu Kristo mu bwami bw'abaroma bakera bageraga imana basengaga bakaramya yirikwaga Jupiteri yari imana y'izuba bitewe n'ubukonje bugaragara muri kino gihugu bwahitanaga abantu benshi bigatuma abantu basenga izuba kugira ngo ribarasire basusuruke barifataga nk'igitangaza kuko ryatumaga basubirana ubuzima bakava mu gihe cy'ubukonje bakaramya Ashotelete yo yari indi mana y'ukwezi n'ijuru ikanabana nyina wa Jupiteri ntabwo ari apagani babaga muri Roma gusa bageraga n'abakristo ariko bo bari mbarwa mu kinyejana cya mbere abakristo baho batotezukaga bitewe n'uko bangaga gusenga ibigirwamana cyangwa izo mana zabo z'ibishushanyo bakagira amadini ya gipagani menshi mu gusenga no kuramya imana zabo bakagira imigenzo y'abagiriki yemerwaga n'abantu benshi yari ubupfumu bwari bugezweho muri icyo gihe bakagira amadini y'amayobera yabaga mu burasirazuba yasezeranyaga abajya ubukibayo ukudapfa ukubonekerwa no gushyikirana n'imana zabo bakabikora mu migenzo y'amayobera. Abaromani batangiraga kuziza iyo misi ku itariki ya 17 kugeza ku 21 Ukuboza. Jupiteri niyo yari imana ikunzwe cyane kurusha izindi. Tariki ya 25 z'ukwezi kwa 12 uyu wahoze ari umunsi mukuru muri ibyo bihe wizizukaga n'abapagani bari basanzwe bawisiza nk'umunsi w'ivuka ry'izuba ritaneshwa bishimira ko izuba ryabo ryongeye kuboneka rigatsinda umwijima. Kuva ku itariki ya 17 Ukuboza kugeza ku ya 2 Mutarama Abaroma bageraga ibirori bakinezeza bagakora iminsi mikuru yo kusingiza ibigirwamana byabo. Icyo gihe umwami witwaga Oriene yahisemo kugeranya iyo minsi yose kugira ngo yizihirizwe rimwe n'amadini yose. Bafata itariki ya 25 Ukuboza ku ngoma y'ubwami bw'Abaroma nyuma ya Yesu Kristo umwami Konstantine warwaraga Roma yatanze igiko ko Abaroma bose yaba abapagani baramyaka izuba n'abakristo bemeraga Kristo ariko batari bazi igihe cyanya cy'umucunguzi wabo yavukiye bigatuma bahora mu mvururu z'urudacamwe n'abapagani. Konstantine yahisemo guhoshiza mvururu yemeza ko mu gihugu cye abantu bose hamwe bajya biziriza uwo munsi rimwe ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa 12 buri mwaka. Ibi yabikoze mu rwego rwo gushishikariza abantu guhinduka abakristo. Ashotelete imana y'ukwezi n'ijuru bayegeranyaga na nyina wa Yesu Bikira Mariya naho Jupiteri bakayigeranya na Yesu ni muri ibyo bihariko. Nyuma y'ivuka rya Yesu Kristo n'ubundi mu kinyejana cya 2 tariki ya 25 nibwo Noheli yatangiye kwizihizwa muri Kiliziya Gatolika iza kwizihirizwa ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa 12 mu kinyejana cya 4. Kiliziya Gatolika yashyizeho Noheli kuri iyo tariki kugira ngo ikurure Abaroma bayizihize aho gukomeza kwizihiza ivuka ry'izuba ritaneshwa. Ubusanzwe Noheli ni umunsi mukuru amadini menshi ya Gikristo yizihizaho ivuka rya Yesu Kristo. Kuva mu mwaka 350 Papa Jire wa mbere yatangaje ko amadini yose bazajya bizihiriza ivuka rya Yesu ku itariki ya 25 Ukuboza. Gusa nagiye bizwi cyanyacyo Yesu yaba yaravukiyeho na nyandiko n'imwe ibigaragaza. Bibiliya nigaragaza itariki Yesu yaba yaravukiyeho ariko nagushidikanya ko Yesu atavutse ku itariki ya 25 Ukuboza. Umva uko Bibiliya ibivuga. Bukeye umugore we Elizabeth asama inda abihisha amezi 5. Mu kwezi kwa gatandatu marayika Gabriyeli atumwa n'Imana mu mudugudu w'i Galileya witwa i Nazareti. Aha i Nazareti hari hatuye umwari witwaga Mariya wari warasabwe n'umugabo witwaga Yosefu wo mu muryango wa Dawidi. Ubwo marayika Gabriyeli yageraga i Nazareti kwa Yosefu na Mariya, Mariya akibona marayika yagize ubwoba. Marayika aramubwira ati witinya Mariya kuko uhiriwe ku Mana, kandi dore uzasama inda uzabyara umuhungu uzamwite Yesu. Azaba mukuru azitwa umwana w'isumba byose, kandi umwami Imana izamuha intebe y'ubwami ya sekuruza Dawidi. Azima mu nzu ya Yakobo iteka ryose, ubwami bwe ntibuzashira.
wabisanga muri Luka igice cya mbere umurongo wa 24 kugeza ku murongo wa 26 no ku murongo wa 33 kugeza ku 33. Bibiliya itubwira ko igihe Yesu yavukaga abashumba bararaga hanze barinda imikumbi yabo ijoro ryose mu nkengero za Betlehem. Mu duce tw'imisozi dukonje cyane niko dukikije Betlehem. Akenshi igihe cy'imvura n'imbeho byatangiraga kugwa mu kwezi kukwakira. Abashumba barindiraga imikumbi yabo mu biraro n'ijoro byari mu gihe cy'ubukonje bukabije. Muri iyo minsi abanyabwenge batatu babonekirwa n'inyenyeri yari iturutse iburasirazuba. Era abayobora bakomeza urugendo rurerure aho iyo nyenyeri yabanje kubacisha i Yerusalemu, aho bakomeje kugenda babaza ibya Yesu. Muri uko kugenda babaza ibya Yesu, umwami Herodi nawe arabimenya. Mu ibanga rikomeye Herodi atumiza abo banyabwenge batatu ngo babaze iby'uwo mwami w'Abayahudi wari wavutse. Ibyo birangiye Herode arababwira ati: "Nimugende mushakishe uwo mwana mwitonze. Nimumara kumubona mugaruke mubimenyeshe." Bakomeje urugendo berekeza mu majyepfo ya Betlehem. Iyo nyenyeri igeze aho Yesu yari yavukiye mu kiraro irahagarara. Abo banyabwenge bamenye yuko Yesu ari aho ngaho yavukiye. Byinshi mu kwizihiza Noheli usanga abantu babukereye bagataka amazu yabo mu mihanda, bakashyira udutara twaka mu mabara menshi, bakabikora mu rwego rwo kwishimira yuko umukiza yabavukiye. Urwo dutara tugasobanura ya nyenyeri, ubyo bari umunsi w'ibyishimo aho inshuti n'abavandimwe n'imiryango bigenerana impano zigiye zitandukanye. Kimwe mu bitera abantu urujijo ni umuntu utarigeze abaho witwa Père Noël, umusaza ufite ubwanwa bw'imvi ubyibushye mu maso kandi wambaye imyenda itukura. Bivugwa yuko mu mwaka w'1931 azwiho kuba ari we wakoreshejwe mu kwamamaza ibinyobwa by'uruganda rwo muri Amerika y'Amajyaruguru mu bihe bya Noheli. Noheli ni umunsi wizihizwa bitandukanye bitewe n'umuco w'igihugu runaka. Urugero ni nk'ahani iwacu mu Rwanda, mu rwego rwo kwitegura uyu munsi cyane cyane abakristo bawizihiza bajya mu nsengero zitandukanye mu ijoro ribanziriza Noheli, nicyo twise igitaramo cya Noheli. Nko mu Budage, mu rwego rwo kwizihiza uyu munsi abantu bahana impano mu ijoro ribanziriza Noheli aho kuba ku munsi wa Noheli nyirizina. Mu gihugu cy'u Budage ni naho havuye ibyo kuzana ibiti bya Noheli mu nzu z'abantu. Muri Polonye, ifunguro ry'umunsi wa Noheli ritangwa mu ijoro ribanziriza Noheli, ni nyuma y'umunsi wo kwiyiriza. Buri muryango kandi utegura ifunguro rigezwe n'ibiribwa 12 bihishura intumwa 12 za Yesu Kristo. Mu gihugu cy'Ubuyapani, kubera umubare mu cy'abakristo bahaba, ntabwo uyu munsi ufarwa nk'umunsi w'ikiruhuko. Muri iki gihugu, Noheli ifarwa nk'igihe cyo gusangiza abandi ibyishimo, abantu bagahana impano ndetse bagakora n'ibirori. Na hano na hamwe muri Bibiliya havuga yuko Yesu yaba yarigeze kwizihiza ivuka rye, ahubwo yategetse abigishwa be kujya bizihiza urupfu rwe. Wabisanga mu gitabo cya Luka igice cya 22 umurongo wa 19.